Nyine nta kundi, icy'ingenzi nuko ndi kumwe nawe kandi tugomba kubaho n'umwana wacu tukabaho neza. Ariko mbabarire, ntuzongere gutaha wanyweye inzoga. Oya, ariko chérie. N'ubwa mbere n'ubwa nyuma. Cyagihe wari wasinze, ejo bundi watashye wasinze, nongera kuzinywa uzavugana nabi. Njye ntabwo nkunda umuntu w'inzoga cyane, ko ubona ko ndi umurokore. Umanika agati wicaye kukamanura. Ariko byumve, byumve, byumve. Njye kugeza ubu rero ndabona Cyakora, ibyaha ni ukumvira indi imwe gusa. Umva. Tuzamukana. Umva rwose, umva, reka nkubwire. Nakubitwa se? Byibura nakubita. Mama, bari nkamwumvikanisha n'umugore wawe. Nyagasani. Babarira n'ukuri. Umugore nyine, ngo umugore byonyine, icyo cyonyine kirantaza. Umugore kugeza ubu umwicaye. Ese umuntu bwiwe ni uwuhe? Ariko nicyo umubyeyi nimero ze se? Yo. Ubuse nizo sinabigiranira yo. Ese umuntu bwiwe ni uwuhe? Ariko nicyo umubyeyi nimero ze se? Yo. Ubuse nizo sinabigiranira yo. Albert, rwose wakwihanganye kumvikana n'umugore wawe ari abantu. Ariko. Rwose wambabariye ko njyewe narinze gutanga tike yanjye nkaturuka i Kantarange nje kugira ngo mbahuze n'uriya mugore. Uwo wita umugore namutegeye indege ku mafaranga yanjye, nafashe ibyagombye kumurushya mu gihe cy'amezi yose yatwite. Reba ukuntu ikibazo cyanyu ingufu. Buretse ntimukajye muvuga ibintu mu by'ukuri, kandi reka ngubwize ukuri pe. Nimvuga ngo wa mugabo, ntuvuge ngo ndakubahutse, kandi kizakurikira aha ngaha ibi bintu nukomeza kubyizimbamo bizantandukanya nawe, kandi nzicuza n'impamvu papa yapfuye akagusiga. Oya, ibyo ngibyo. Iryo jambo mvuze ndizera kuryumvisha, nzicuza impamvu papa yapfuye akagusiga. Ntabwo wakwicuza iyo impamvu, ahubwo njyewe. Ariko ubundi nta wundi wamushyingira niba udashaka umurambo muri uru rugo, nta handi wamushyingira. None se ubwo uragira ngo koko ntandukanye umugore n'umugabo? Njyewe icyo nshaka ni ukubahuza. None se byibura uje uri umupfumu wunganira abo yajyagamo, kwabo yajyagamo, ibyo yavugiye aho ngaho ko yabitangaje, ko ibyo yajyaga gushaka yajyaga kubishaka ku mpamvu nawe wumvise. None ahari usabye imbabazi, kandi usabye imbabazi Bibiliya iratubwira ngo usabye imbabazi arazihabwa. Ariko wabanje kumusomera iyo Bibiliya? Bibiliya rwose nawe sinabonye ayifite se. None se muri make ngewe kunyisibisina wawe nsohotse nkabasiga mu nzu, icyifuzo ufite ni ikihe? Ikibazo cyawe rero uravuga ukampahwanya ukagira ute, nkumbwira ngo intego nyirizina. Ese wishimiye kunkingira ririya shyano? Wishingiye kumfata ukanshyira muri uriya muriro? Narinzi neza ko nguhamagaye nk'umubyeyi wanjye uje kumpagararira, byibura ukanagaragaza igitsure cy'uko umwana wawe yari agiye kugendera gupfa hejuru ya ririya shyano. Nkimara kubona nyina aje amushoreye, navuze njye ubwanjye ntabwo mbona se yihannye yisubiye. Bivuze kwihana kwe bivuze iki? Asigaye anasenga, ejo bundi namusanganye Bibiliya. Ngewe ibyo ngibyo rero wa muntu reka twumvikane. Icyo naguhamagariye si cyo urimo kumfasha. Kandi ni ukuri kose ni nkuba ukavi. Ntuzigere ubwira abandi bantu ngo nakubaho. Mu bintu naguhamagariye nta kintu mfashijemo. Nta gitsura ugaragaje nk'umubyeyi bivuga ko wari wishimiye ko abana bawe bapfa kubera uriya muntu. Ese mu by'ukuri akazi kanjye nagahagaritse? Ibyo by'akazi kawe iyo nza gupfa, iyo rizaza gupfa aguye muri uru rugo wari guhagarika akazi iminsi ingana. Noneho ufata umuntu wari ugiye gukora amabara nkayo niwe uri gufata ngo akira nguyu mu kazana bwa kabiri. Ubundi se wabwirwa n'iki ko atari amadayimoni yari yamuteye? Ariko ubanza hari ibyo wansubiriyemo dutaha tuva iwabo ibyo yivugiye mu kanwa ke ntabwo wabyumvise. Ari wowe ukwiriye gusengerwa, ari nawe akwiriye amasengero. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba njyewe, n'ibyo urimo kuvuga ndumva uri mu nzozi, kuko iki ireme ry'ikibazo ndumva urabijyana gake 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 gake. Nani nk'umwana wataye itorosho mu rugo rwose wahita ujya hariya kuri botike ukagura. Icyo kibazo gisigaye kuri wowe kugira ngo tuzabikumvishe ko yisubiyeho. Njye nari nzi ko mu by'ukuri nari nzi ko data yasize murumuna we ushobora kumuhagararira mu rugo rwe, ariko niba ugezeho kunyohera ngo njye kubana n'umurozi ukagira none no kubona ingaruka ibibazo byabaye ingaruka zabyo. Uretse ko nkomeza kukubwira ngo usabye imbabazi arazihabwa. Reka nkwereke icyiza rero. Ubu sinari niturije, nari nzi ko muri mu byanyu byibura ugiye gusohokana nabo vuga uti birananiranye dutahe. None ubwo udafashe umwanzuro wo kubashyira hanze, njye ndaje mbishirire hanze ikinyabupfura nkirambitse hasi imbere yawe n'imbere yabo. Ahasigaye ubundi uzansuzugurira icyo azansuzugurira. Jewe ntabwo nshobora kwihanganira amabara nk'aya. Ugiye gusuzugurwa koko n'umwana bw'umuntu w'umusaza. Ubu se wowe ko ushatse gusuzugura papa ngo nuko yapfuye ukemera gushyigikira umuzimu mu rugo rwe? None se njye ntandukanye abantu babiri. Wamujyanye ukajya kumushyingira iyo umushyingira. None se ariko usibye ko nahangani kwa data ntabwo waza kunyobora uko wiboneye ukingira ibyo ntashaka. Sibyo? Ninkugisha inama uzayingira, ariko nungira inama zo kundoha mu muriro nzakomeza ukurikirane. Urukundo muzanye hano ku ruhande kugira ngo tugire ibyo tuvugana bitewe n'uko ari amasezerano dufitanye. Ngira ngo urayazi. Uzi ko mva hano twabaga nkasangamo undi mugore. Ariko nawe urabizi ntabwo uzi ko ari umugore wanjye ateye inda. Namubonye ko amuteye inda, ariko icyitonderwa umenye yuko nta cyumweru gishize ngiye. Mvumbwire we nawe urabizi ko byagenze. Reba ubu waragiye umara icyumweru cyose, sibyo? Umaze icyumweru cyose urabizi ko twabaga turi kumwe hari ukwiyaranje. Noneho uretse gatozi uriya mugore twarakubitanye, urumva abarambwiye ati ndashaka ko tubana, aba binshyizemo nanjye mbona uratinze. Umugore abaraje no mu rugo, aje yagezemo icyumweru kimwe nari ngiye nicyo cyahise gituma ukora biriya bintu bingana kuriya. Kandi umenye ko umva mbanze nkubwire, ndakumva umva nyine mbanze nkubwire, iriya nzu umenye yuko nayishyuye igice cy'umwaka cyose, sibyo? Kandi ariya amafaranga umenya ahantu yari yavuye ni ahantu nari naturikije diru yanjye, urukumva utaza kuza kugenda ufite andi mafaranga, ni ariya mafaranga gusa nari mfite, urukumva? None ubu dore ukuntu biba bimeze. Iriya nzu rwose ngenda ndayishaka, ndashaka rwose ibijyanye n'umutungo wanjye nawe rwose ngira ngo urabibona. None se bimeze gute? Mbese nawe umenya kugira ngo tworoshye ikibazo hari bigende neza, sibyo? Amafaranga ntabwo twakanye inzu, twabuzwe n'iki kuyamwaka, yamaze kuyafata, twabuzwe n'iki kuyamwaka, kandi nanjye ubwanjye sinayabona. Hoya niwe wakoze amakosa, uriya mugore wari wambwiye yuko wamuteye inda umutigeze mu bantu. Ubwo rero ibyo ngibyo rwose ngiye ntabwo rwose ubundi samuzanye ute kurambwiye ko muteye inda ko mutigeze mu bantu ubundi ibintu wakoze. Sinagusobanura ko byagenze se umaze icyumweru cyose. Ibyo bintu byawe ntabwo mbyumva, icyo nshaka ndashaka kurengera umutungo wanjye. None ubu turakora iki? None se urumva turi gukora iki? Uranyegera usora uriya mugore. Njyewe ninjiye mu rugo rwanjye ntabwo twamusora korana nawe, ntitwashaka ukuri ukuntu twabigenza. Kandi bikagera mu nzira nziza. Sibyo? Ukundi kuntu kuhe? Kumbwire nawe. Gabanya uburakari. Oya ntabwo nabura kurakara. Niwabura akaza ntabwo nkoze biriya. Umva ntabwo ngo nimbwire none. Uriya mudamu sister wanjye. Sibyo? Ntabwo azi mushiki wanjye. None niba atamuzi agenda gute? Twebwe turagiye. Present kuri we ubwire ko uri mushiki wanjye. Tubanemo uretse gato. Tubanemo iminsi mikeya. None amezi atatu namara gushiramo ubwo tuzamuyoba. Nawe uzitwara neza kugira ngo abone ko amezi atatu ko numva ushaka kuyagabana yashaka kujijisha n'amezi atandatu. Atandatu. Nari ngize atandatu. Ebe nabandi akashwa tubyicanga mu mutwe. Ibi byicanga gute se bari kuzungura umujinya utaje ngo ntabwo ari we wicanze. Uratumura umujinya. Ubundi iki kiriya gikobwa ntabwo aravuze ko agitinda gusa ko muteze mubana ko mutazana abana. Nkagenda tugatembera tukagira gute? Ngiye rwose ngiye buriya rero nakwibwije no kure ngiye buriya nanakwikundiye. Ari nanakwikundiye ariko rwose ibintu wari wankoreye tugatembera tukagira gute nabona udufaranga nawe wabona udufaranga tukicara tukanywa. Nawe bintu ubizi? Ndabizi byose. Ariko nimba haje miri yashika ntabwo wandakara ngo uzungure umujinya siko warunkubise. Uri ku mujinya yatanje. None se Rukundo. Reka nakubwire rwa mateka. Reka nakubwire nose buriya byo ngizo bw'ibisongera ziracamo. Karaka baby n'umugore wanjye. Umuntu mu kirokore cyaganje yagiye cyane mutwe kirokore burundu. Uzi ko nkwe ku nzoga. Nguki? Nzoga. Ariko nyine yagiye kugira ngo bigende neza naramwemereye. Umwemerera ibiki? Nzazivaho. Kumubeshya. None se nitugenda nka mushiki wawe zadukora deal. Mu byabo. Zatikora se gute? Wabo bikaze cyane. Zatukarenga. Ariko twagera mu rugo. Nawe ugerageze kabisa nyine wigire ko ngaho uri mushiki wanjye. Aha, sinzi ko nzabishobora rwose. Sinzamwitwararika. Niyamara gushira n'amafaranga zawe yabonetse tumuyoba. Dute tumuyoba amezi atandatu nashira. None se nitumuyoba ahubwo se wazamusohora ahubwo reka nkubwire rero wazamwiyenzaho se agasohoka akijyana. Ntabwo byashoboka. Ntabwo byagaragara neza. Twebwe tuzamucika ariko ntawe usasinze imbona ngiye rwose niba waryamanye nawe nubwo ari ugomba kuzajya uhora urwaye ugakira ari uko ukiriye kuri ibyo nzabigukorana wowe ubizi ubizi. Oya rwose ngewe nutabikora ngiye rwose ngiye nzabigaragaza gutari nyine ntuzajye umwesha ibintu by'amakeri ibiki byose uzajye mugera sinzajye rwose mbibona. Kandi uzajya ujya kuryama bitinze ugerayo unaniwe uhorana ibibazo uhora unaniwe ukiriye rwose kuri ngewe. Tugende nka mushiki wawe nitubona nta buryo tujye kugukorera ahandi ubundi rero cyangwa se no mu rugo erega nta nicyo biratwaye. Atureba uzajya uza mu cyumba cyanjye nkinge sizazi ko ni mushiki wawe se ntukuganiriza mushiki wawe. Tuzabireba uko uzabimeze. Tuzabireba. Ariko byiza kugira hanze. No mu rugo hanze y'urugo kwibonera umwanya. Nari ngukumbuye gusa. Ariko naje rwose nta kintu twaye kandi ntabwo Papa Nico. Oui. Oui, mon fils. Mungu wanjye. Mungu wanjye wanjye. Sinzi hari wari ikinamico mwarimu mu nzu. Wenda niko kanyamuneza usohokanye. Papa Nico rero twumvikane. Ndakubaha. Uko naba naragusuzuguye kose ibyo ngibyo uzabimpanire nyuma. Ngeze nguje wafashe umwanzuro none uje. Iri siriba ryo mu rugo rwa data ntago ndishaka. Siko narinze ko wagiye kubitekereza. Icyo nguhamagariye ntago nari nakukubwira. Wenda ibyo nari ngiye gusubiramo byose reka mbireke. Mfasha umfungurire uriya muryango. Umvanire Diane na mama we mu rugo rwa data. Aha ni iwanjye. Ugende mfata umwana musohore. Ntabwo baza kuntegeka iwanjye. Niba twagiye impaka zikabura gica. Okay, noneho basi wowe hano ni iwawe ngwino mwisohore. Ngwino. Ariko se wamfashije. Njyewe ndamusora se ni iwanjye. No mwisohore. Mere. Mere. Ndabashaka. Muze mwitabe nyirurugo. Ariko ntubishire mu ncyuro papa. Ntubishire mu ncyuro. Kuba mvuze ngo bava ahangaha ntabwo ari agasuzuguro. Njye mbivuze ko gahunda nifitiye. Fata umukobwa wanjye musohore. Ariko ibintu urimo kuvuga wirengagiza ko uyu nguyu. Njyewe ubwanjye impinduka zibaye namwitaga umugore wanjye. None se kugeza ubu ngubu niba umugore ari uwo mugomba kubana akaramata, ibibazo byo mu rugo iwawe byose ukabyirengera, ibyaba nyuma y'ibi bibazo byose muri kunkubita ku mutwe, ntabwo naza ngo nicare iwawe ngo mubwire ngo umugore yananiye ngo ubishyigikire. Ndamutse mufashe mu ijosi ubu nonaha rero fata umwanzuro. Ntabwo waza uvuga ngo fata umwanzuro. Njyewe ubu ngubu nanjye no kurakara. Twebwe twaje tukwinginga, reka nkwereke umwanzuro mwiza. Twaje tukwinginga, reka nkwereke umwanzuro mwiza. Mere, niba hari ibindi wanzaniye bincirira aha ngaha, pfunyikira ibyo musigaje mubipfunyikira, noneho mba umusazi bigira inzira. Ibyo mutavugiye mu byaraze kugenda mubincirire mwaha, ndasigara mbitekerezaho ibyo ubwiyunge byose mubirunde mwaha, ubundi mubisigaha mugende mutekereza ibindi by'ubwiyunge akanakuzura amagambo akose waturumva koko ibyo ni ibintu nkora ikindi navugishije umunwa byanze. None se Bibiliya yaravuze uyu akiri mu rugo byakugendereye iwawe munyuzuriza cyangwa mutavuze, ndasigara mbitekerezaho mbicekinge mbisubiremo ubundi n'umugore wawe. None uri kubyanga wowe tubwire dusezerere neza, ariko andi magambo yihorere. Nta kundi kubasezerera, niba hari icyo basigaje ntibakincirira, niba ntacyo amagambo akaba yashize. Njyewe nabyumvise nguyu mujyango ndisobanura nguyu mujyango diya mwana wawe ngwino tugende ibintu ndabona ntazi ukuntu ngwino tugende. Icyanzanye koko diya icyanzanye cyanze gukunda koko umva ibibazo birabuka, ariko nawe uri uranshakira akaga. Mwe muretse njye none se njye turetse se turaturetse kimwe kabyara. None se urajya gukora reka basi twumve ijambo rya nyuma. Ninde ugiye gupfa muri mwe? Abo yarangiye kwica barahari, ijambo rya nyuma nta ryavuzwe. Twigende.